Parade. 1, 2. Parade. 1. Left turning. 5. 5. Left turning. 4. Left turning. 1, 2, 3, 4, 5. Ngone muhindukire basha. Aho ngo mwamfetse. Oya fan. Mwe muramfata nk'igipupe muri make. Oya. Ndi kubona munseka mwihindukiza mwigarura. Ntabwo twagusetsa fan. Mwamfashe nk'imbwa. Oya, ntabwo ari ukuguseka. Ndabakaranga basha. Imbwa. Ubundi uragasega kadoka. Ndabizi ko banye ko nikoresha ingando za mayibo. Ingoma isabinira. Ariko ubwo bugogi ndabubamaramo basha. Gusa ibyo uvuga ni ukuri fan. Ahubwo ndashaka kubibwira akantu kamwe. Yes fan. Kose mugiye kujyamo. Nta mijenje kiri. Dore murimo murigira mwisekesha mwiza. Yes. Uracyaseka sha. None safari tuvugisha ukuri. Ubundi turwanye wanshobora reba ukuntu ungana. Reba kano kaboko. Muri make ngo wankubita ameze nk'igipupe. Wowe muramfata nk'insina muri make. Ni munyumvira ngo yanjidi nikare yashatse kuvuga. Muri izi uniform nazi ba mukazijyanirwa ngo. Yesu naziguri. Wazitwara. Nakundi bandayigize. Burana yabereka ko nta mikino mfite kugira ngo mujye muneme. Safari. Mwabonye isomo. Mwabonye afana. Aragiye umuntu wongera kunzamura amagambo. Ntabwo turi bwongere. Ati komera komera. Niko bimeze ngaha nta mikino ihari. Afana ariko boy nta mikino ugira. Aratojwe koko. Afana yishwe no gutoza abantu no kwicara. Aho usekesha. Nabona nikiyo mivu. Ewe wavuze ngo uniform nshaka nazi kwiruka zambara kirazijyana. Ukijyanira ki? Oya, afana. Niza abakomano ngiye mbonye nabishobora. Ntabyo nashobora rwose. Muri make ngo ningiye bwo wirashe ngo nabijemo nayobye. Oya. Uko ushatse kuvuga. Ntabwo wayobye afana. No. Oya. Meze nk'igisitatu. Oya afana. Niwe wamaye amapeti niwe wamaye amaranga. Oya, ako ni igihugu cyacu. Igihugu ni bande. Twebwe fana. Muri make niwe wamaye akazi. Ariko fana nta muntu wigira. Nta muntu wigira. Ushatse kumbwira mu migani. Nawe barakwishyura ariko afana. Ariko ubu ni nabwiye ko hano wambara ingofero atarakoresha. Ingofero njyanye fana. Muri hasi. Muri make nk'aha mwaje gusora indirimbo muri studio. Go fana. Papa fana. Studio urimo. Papa fana. Wana kamaro wajindiriye ngo ndashaka ko hasi. Twabwiye ngaba. Yes sir. Yego. Mufite agatuza. Karimu. Ujidure fana. Yavuze ngo yarakoze. None witonze ndakeka ko abandi babonye isomo nabahaye. Yes. Barashaka ira somo. Ujidure. Mwese mwabyemera koko mbayoboye. Yes. Ariko ntago ari neza fana. Ngiye kujya mu ikosa epfo mu kabande ryo kugenda kwiga igipfunsi mu waki. Kubita inkumi mu kiziba. Yes afande. Uyu ngo yajiditse ngo ntago ari buvuge. Ntabwo uvuga sha. Yakubwiye ngo yanagukubita fana. Twagiye. Twagiye mwese munkurikire. Yes afande. Yes afande. Kubita inkumi bita amashigeri mwe aho ngaho. Kubitamo igipfunsi gutya. Bitera amashini y'ikimanarize njyewe. Dwegize kugira ngo bebemeze. Munatongana na. Afande sari kutubeshya n'afande ubundi. Yesusi yadegizemo kugira ngo ndatubikore tubizi uko. Ujye ku murongo mukore ibyo nababwiye. Ako n'ubundi ntabwo kadupfe kubikora. Reba notera. Kubona n'ubufu. Ntabwo umufana. Hano harimo n'amatira. Ntabwo mujyamo ariko mu mwamfetse. Yes afande, ntabwo tujyamo. Bantu dwegize ko afande. Inzo n'amashini kanini bwo muri bujye. Oya turabikora ariko afande ibyo ngibyo byabyo. Dore ko mbaye igisembo. Yego afande. Ugira gutya. Ugakubitamo nka kuri hano uko maranze kugezamo. Ukagira nka gutya nyine ukatuza ukimerera gutya afande. Oye. Ukagira gutya. Ntabwo mushyiramo ariko. Turashyiramo afande. Afande, mu ngona. Abashyiramo. Afande harimo n'amafi. Abo turi guhohotera amafi afande. Afande yewe n'ubundi hose ni aha. Afande uzi n'ibindi. Afande ni kwa atari. Afande ndagasubira. Afande ni ukugira gutya ndagasa. Ni kwa atari kwa. Ko wanapfa mani. Afande iyi ni Nyabarongo. Afande uzi n'ibindi. Afande si n'ikindi. Oya ntiturajyana. Wetin be this? Jesus. Umana. Ibyo bindi byacu.